Uranyeganyezwa n'iki? Ubaye iki? Nta soni ufite kunzanira Satani mu nzu yanyirukanye mu kazi ukayizana ukayishyira iruhande rwawe ukayiyegamiza akareka mama ntumbwire ko kirari wakwirukanye ku kazi wiki kirari wakwirukanye ku kazi ntabwo ibyo bintu byumvikana ushatse kuvuga yuko umuntu mukorana uhora umbwira ari keri ni ukuri rwose mu byanyi mumbabare ntabwo nari nzi ko ari wowe mama Hanyuma se ko wanyirukanye umbwira ngo ninjye kumwitaho sinsanze umugaramye mu gituza Nikuri rwose ni mumbabare Aya mama ntumbwiye ntumbwire ko wa mukobwa wambwiraga ahora kwirukankana ku kazi ari keri Icyo nakubwiye wibwire Keri urabizi se Yegera turabivuga neza n'ibikiri Ariko ubundi Kekera Musha Iwachu Entertainments. We are here for you and yours. Nyakuba muyobozi rero, aha niho nakubwiraga kwa Mukakimanuka nzakuzana. Naha tuye. Aha ngaha niho wambwiye kwa Mukakimanuka. Naha ngaha rwose. Ese ko mbona utangara? Ndatangaye kuko Mukakimanuka ni inshuti yanjye magara. Gute muyobo? Afite umuhungu witwa Kevin. Umuhungu witwa Kevin. Uwo muhungu ndamuzi ni ikirara. Ndamuzi. Mukakimanuka nguwo afite umwana wanjye. Niwe namusigiye ubwo najyaga gukora mu cyaro. None se muyobo, tuvugishe uko. Niba nkuzanye aha hantu, ukaba uhafite umwana, ukaba uje kuhaca urubanza. Urumva uri bubishobore ubwo nanjye byanyubiye uburyo uru rubanza ndiruruce nakuba muyobozi rero ndakwinginze ntuze kuzana amaranga mutima gusa urabona tumaze umwanya hano reka dukomange kumve ko badukingurira komanga Mumana uraho uraho neza mama kimwe ngahore abase bukano muhuriye hehe bakuye turazanye murakomeye cyako kunyaza cyakora mbashije kumira ubuse muhuye mute bigenze bite ngo muhure arahuye nyine ariko mana ngira nto ndoma yawa gaho muvuga ubundi mwote mwese mama ani arara aba bantu so bakuye aba bantu turazanye murazanye yewe ndi kwibaza ahantu bakuye rwose bikanyobera baheruka kera urabazi se ndabona amasura agenda azamo gake gake ndi kubihuza mu maso ya nyahumba sinzi ibyo aribyo ariko se uyu mukecuru we harya nuwe ndeba isura itazamo neza uwo mukecuru ntago nta hantu mwahuriye Hanze harara amaso y'abakecuru nanjye mbona biri kuza mba uwo mukecuru mwahuriye ahantu hitwaga ku musozi wa Bitsibo uri kureba nkabona amaso ataraye ariko byanyobeye pe byanyobeye nanyobeye rwose hari ahantu tuziranye reka ndara agatebe twicare hano nibyo akumiye ngo bisubiremo sikwiriye kubogamana mbese muziranye ma Yo mwana yampi yampi umeze ute se meze neza ese mwakwaje kundeba utatubwiye sha nyine nanjye naje bintunguye hari impamvu itumye nsohora byibushye umeze neza nese mama Kevin n'umwana mwiza ni muze mwicare urakoze Taka, muraho neza. Muraho. Murakomeye. Murakoze. Yezu kuzwa. Iteka. Na mahoro. Na mahoro. Ah, ni nari ngukumbuye mwana wa. Nanje nari ngukumbuye. Umeze neza ariko. Umeze neza ndabona hari byo muri mu reka ngende kuraganira. Yego. Aba yekeza. Subize kare bisanzwe.
mwarimu meze neza twari turaho atwe turabona turaho by'iki gihe ariko se bano bana ntibasuza n'abashyitsi niko Kevin karame mama Kevin karame waje ugasuza abashyitsi Sinari nikigabora nawasha nawashaje nakomera cyane nakomera Kevin ngiye ndisanzye sibaguru uraho neza uraho neza amakuru amakuru ni meza umeze ute meze neza nari umira komera mukeke kubanganye abaye umugabo w'ibigango pe amasho amashongo murakomeye murakomeye Kevin karame duherukana rero uri kwa muganga warakize se eh narindi kwa muganga ariko nyine narakize nago nyine nyitumbagira nyine narorohewe imana ishimwe n'abasoroze ko babaguruka Ei. Nabonye isura nca mu maso ariko nawe sinavuga ngo ndamuzi neza. Banzu ranzi turaza kwibukiranya. Eh. Uyu mukecuru rero yitwa Mukamusonera Jacqueline. Yego ye. Eh. Ni inshuti se wabonye iyo mucyaro mu ntara. Oya. Ibantu ki? Ko mudusuye. Eh hari ikituzanye hano. Yego mana muraye mugenzwa n'amahoro da. Umvise uziranye. Uyi yakomeje kunca mu maso ariko uyu mukecuru we urabona nta hantu umuzi mama Kevin wa naba nkubeshye pe uyu mukecuru nta hantu umuzi use naba nkubeshye iki mama ane uburumbu ufite gahunda yo kukubeshya ko umuntu none se tudaciye hirya no hino ahantu mu bitsibo urahaze mu bitsibo Mubitsi yo mu ntara za Rwamagana yego yewe nigeze kwagera cyarashize imyaka nanjye ntase ni kera pe none se isambu wari uhafite yari yawe isambu mani mu hafite yari yanjye rwose yari yawe ariko nayigurishije kera nayigurishije pe ayo ngifite iyo yari nibagiranye nta mva Ararangiye sinyibuka naho iherereye nayigurishije kera mama Kevin tuvugane nk'abantu bakuru rero tutarinze guca hirya cyangwa se ngo duce hirya uyu mukecuru Jacqueline urabose nubwo umwirengagiza nababubwira iki ndamwihakana hari ibyago arimo none se isambu yitwa iyabo wayiguze nande ariko si iby'iyo sambu yo mu cyaro ko nubwo yabashishikaje cyane mumbaza aho iva n'aho ijya iby'imigabane n'amasambu byo mu cyaro urabivamo ubwo ngubwo mama Kevin urabizi neza ko ndi umuyobozi niyo mpamvu rero itumye ndaha ngaho uyu mukecuru yitwa Jacqueline izina ry'ababyeyi bamwita mama Claude mama Claude Jacqueline na Mukamusonera mukecuru nyine Rwose mita numva kari wowe. Kro. Ah we, Imana ishimwe. Umuhungu wawe, umuhungu wawe. Neza munda yawe ibyo. Muri inda yawe. Kabaye. Bonye mama, none urongera kumbwira iki? Ndakubwira iki ngaho amaranya. Ni mutuze. Mama Kevin. Rero turi abantu bakuru. Nakubwiye ko yari mama Claude. Kandi utabyirengagije. Tabyirengagije niwe mwaguze isambu. Uno twagize gukecuru niwe mwaguze isambu. Uyu se niko mukecuru ko murikira hano. Ngo twaguze iki wowe? Twaguze isambu. Isambu tuyugura iva hijya he?
isambu. Nge nitwa ndemva njya hehe njya kugura nawe. Ari ntuye ku musozi wa Betsibo. Ariko se bigeze umva nuri bitsibo kuburyo nigeze. Oya ntago muje gutonga. Ariko se reka mubaza wambwira aho yagurishirije aho yangurishirije. Niki se cyerekana ko yangurishije? Yari byo byose. Ubutaka buri mu isambu ifite nimero 300. Nakubajije ngo niki cyerekana ko yangurishije? Arabifi afite ibyangombwa. Biriyeze ko kandi ariko nge narumwe mu byiki gihe mana. Nta byangombwa. Ibyangombwa bifite ngo ngo bice turaza. Ko ntabwo rewe wayisinyeho. Ariko se murambira mu inyandiko nayisinyeho. Kuwo twaguze namuhaye cyangombwa zo nyandiko ziri mu kwezi turumbura he. Ariko utabyirengagije. Nyine nakubwiye iyi nyandiko ntabwo ariwe wayisinyeho. Ese kudashaka kuyireba. Ese ndayireba nyire bahwiye. Uwo twaguze namuhaye ibyangombwa. Izo nyandiko zayo z'impimbano mutoragura nzibyo bimuga mu mwazi kuyemo. Nyakubahwa muyobozi rero nagira ngo nsabe ijambo. Mu byukuri uyu mubyeyi mukakimanuka izina ni ryo muntu. Ntiwamenye iyo yamanutse. Ushingiye kuri iyo nyandiko iriho na kashe y'ubuyobozi. Naho ubara wakuntu? Yatangiye hakana. Avuga ko atatuze. Ibyo byose ni bimenyetso mwashingiraho nk'ubuyobozi. Mama Kevin mu nyandiko biragaragara yuko wamuhaye miliyoni 2 muri miliyoni 10. Miliyoni 8 urasimurye Mama Kevin. Umubyeyi nkawe narinzi. Umuntu w'inyangamugayo. Yahise ajya Buganda se? Koko. Yabagahe wa mugani wababa. Mana narinzi ko uyu ngo yari inyangamugayo. Izo miliyoni Buganda nk'uko nani. Iramibereho yose na moto kugeza mu muhanda. Ngo twiteze nawe rero. Twiteze imbere. Mwana wa. Wigira gahinda. Mama ibi byose ne n'uyu muntu wabiteye ko. Uyu watugize imbungereza. Reka rero reka tukize urubanza. Tuvuge kuri ibi bintu. Ako mamani ni wowe uri gukora ibi cyangwa n'undi muntu ndi kureba. Murumuna wawe nuwohereje ishusho yawe ni wowe n'imyaka yose nkurere y'umwana wowe uri kuve yego warakoze n'ukuri kandi ndabigushimira ariko ngiyewe ndi umuyobozi kandi birakwiriye yuko ngomba guca mu kuri ntago shobora kurenganya umuntu ngo nuko wandereye umwana ushingira hese uvuga ko arengana icyo nshingiraho mvuga ko arengana nuko afite inyandiko wasinyeho kandi gasinywaho n'ubuyobozi bwari buriho icyo gihe ariko ubundi giye mwahereye muvuga ibintu bitajyanye bidapfika ngo bamwe bahuye n'abanyina abandi bavuga mu masamu muhaguruke mumvire no murugo muhaguruke mumvire mu rugo nta nisoni nyakuba mukakimanuka nta nyakubaho ntaki abo ntaho muri ushaka uce bugufi nca bugufi se kujya kugenda kugenda rwaye miliyoni zanjye 10 zaramaze ubutaka rero ni umara gukurwa mu maboko y'ubuyobozi uzahabwa nyirabwo gihe ngo ugende ubwo hajye mu buhagarara kandi hagaragaye imenyetso by'uko baguhaye ubutaka ibyo birabareba ibyo bimenyetso byanyu sinzi babo bitoragura nakubwira ko uyu mukecuru ntamuze nkubwira ko ntazi yova niyo bijya ubutaka wabuguze ufite ibyangombwa ngo urambaze iki asimama ko muri gutora urambaze iki ubundi urambaze iki urambaze iki siko numva bitangiye kuba indu byagenze gute uyu ni wabuze utangiye se kunungi intoki nawe rukunungi namaze namaze izo mapuro ugenda wazikwandikiye izo mapuro zibere zifite abagabo izo mapuro ubundi zifite abagabo Ariko mana we. Umwana agira umubyazi koko.
Wewe wiba amafaranga nurangiza mwirwe mu nkaragisha gati aho. Mama gusaba amanyiro n'ukuru mbabarire. Nzi ko ari amafaranga azabyaza. Uyu mukecuru rwose ndemera kumwe. Ariko ubu nkubwira nta n'urupfu mu yafite. Ko kazi baranyirukanye amafaranga nani mfite uyu mwana arayiba. Urumvise ibyo bambwiriye hanga ariko rwose anyihanganiramo igihe. Taje cyo kibazo cyanzaje cyo. Ese monyishuza ari amafaranga ntare kutigiraga. Hanyuma se kutari warabivuze wa mwana we. Igihe cyose wabiki ibyo banga. Ni we wari yisambu uyu mukecuru. Icyo tumva ni iki? Tarushira amaboko hasi nyine tumwishyura. Ibyo ariko mwishyura ko wagiye kubibetinga. Uragira mu muri. Umuyobozi rero ufata umwanzuro urumva ko abikwemereye. Mama Kevin. Umwanzuro rero niye gufata. Ndifuza ko mwandikirana n'uyu mukecuru Jacqueline mwamara kwandikirana uhaye iminsi 15 amafaranga ye ukaba wanyamuhaye kuvuga ngo barakwirukanye wibuke ko amaze imyaka 30 waramutwariye amafaranga kumubwira rero ngo barakwirukanye ntago yabyumva kandi nta n'undi muntu uzifashisha inshuti n'abavandimwe ariko bishure amafaranga ibyo birumvikana nanze kirimo wa mwana ngiye kuyahiga urabizi ibi bihe n'iki kigari ubona nta kazi niyo turana imbitsi aradutwaye rwose ndagerageza nubwo ntayabonera rimwe ariko nzagerageza nishure murazana rero murazana urupapuro n'ikaramu kugira ngo tubyandike wandike n'igifuzanyo nishure niko ba muyobozi ko bivuze ngo uyu mwanya negukanye ubutaka bwanjye nta kirego kikindiho ubutaka n'ubwawe kuko warabuguze cyane igisigaye rero nuko mama Kevin yazishyura uyu mugenzi reka nkubwire mukecuru ngiye guhiga amafaranga yawe rwose ngiye kuyahiga ninyabona nta kintu mfa nawe nta ki n'iyi mihari n'iyi mihanda nta kindi kibazo mfite cyatuma byose tugirana ikibazo pe yewe n'ubundi leta yacu y'ubumwe itubwira ko tugomba kubabarirana tugaca bugufi si cyo nicyo ndashaka amafaranga reka hagaruka duhoberane nta nicyo dupfa imana ifashe mu n'amafaranga imana ifashe we icyo nanjye nicyo mbasha mama hano urakoze abantu iyo biyutse beraho ubamarira uyu mukecuru ubanza ari nayo yankurikirana koro ntacyo mpfa nta mubyeyi Come on, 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 come